Meridian volvára. Twamaje kuganira nk'abantu twashyikiranye nk'abashyitsi baje mu rugo. Mbona nta kibazo rwose. Biba ngombwa ko batangira kunganiriza ibintu by'imibonano. Ndabwira ati rero njye ntago ibyo bintu nabishobora, nta nubwo mbizi, nta nubwo nabyigeze, kandi koko kuva narakavuka nari ntarakabikora rwose. Abahungu rero ntago bigeze bakira uko mbabwiye, ahubwo barambwiye bati umva ubuzima bwawe ni ahangaha uri burangirire, uraduha ku neza cyangwa ntuduha. Barambwira bati ushobora kwemera ibyo twakubwiye ukaduha ku neza, ntibunago ujya kosa narikora. Ubwo umwe nibwo yahise agira atya, abamfashe gutya umunwa abarampfutse, undi nawe ahita anryamisha mu ntebe. Maze kunryamisha mu ntebe abaranyambuye, nari nambaye ipantaro abayinkuyemo, maze kuyinkuramo akora ibyo akora. Barangije nta nubwo nigeze menya aho banyuze, sinigeze menya abo ari bo, bagiye gutyo. Ubwo nsigarana ako gahinda. Shuti za Afrimax TV ndabasuhuje kandi nizere ko mumeze neza aho muri mu bice bitandukanye. Muri kumwe na Ngabo Jules Jean Pasteur. Ni ka kazi kenshi kandi gakomeye dufite umwaka dukomeje gukora. Uyu munsi turi mu majyepfo y'u Rwanda mu karere ka Kamonyi hazwi nko ku Ruyenzi, aho twasuye umubyeyi w'umwana umwe. Ni umubyeyi ufite ubuhamya bukomeye cyane bw'ubuzima yanyuzemo, ubwo mvuga ko ari umubyeyi kugira ngo abe umubyeyi ni inzira zikomeye yanyuzemo, aho yafashwe ku ngufu ndetse agafatwa ku ngufu ntabashe no kumenya abakoze icyo gikorwa na n'uyu munsi, ndetse muri uko gufatwa ku ngufu akaba ari naho yabyariye umwana afite uyu munsi, nawe ufite ubuzima bukomeye cyane bitewe n'ubumuga afite. Turi kumwe rero n'uyu mubyeyi, kadutangire atwibwira. Uraho neza mama? Muraho neza. Amakuru ni meza. Urakomeye? Ndakomeye. Witwa nde? Nitwa Nyina Safari Godance. Godance, uyu munsi ugiye kutuganiriza ku buhamya bwawe bw'ubuzima wanyuzemo, ubundi byagenze gute? Rero njyewe ubuhamya bwanjye ni ibintu birebire cyane kandi bikomeye, binagoye. Kuva navuka sinigeze nezerwa, sinigeze ngira ubuzima bwiza. Naravutse ngize imyaka 7, mama barapfuye, mbaye ipfubyi, dusigarana na data nawe aba arigendeye ajya kwishakira undi mugore. Ubwo buzima buranga, twari tubayeho nabi, n'ubundi ntambero twari dusanzwe dufite ihagije. Biba ngombwa ko njya gushaka akazi ko mu rugo kugira ngo nshake imibereho, mbashe kubaho. Nari mfite na basaza banjye bankurikira. Mama yari yadusize turi batatu, ubwo ninjye mukuru nagombaga kubarera. Byarangoye cyane rero, ngize amahirwe bambonye ako kazi ko mu rugo. Kazi naragakoze rwose, nta kibazo, nta n'impungenge, n'abo nkorera bambera ababyeyi rwose numva ndanezerewe, numva ko ikibazo cyanjye gikemutse, ni nk'aho nari nshubijwe pe. Numvaga nshubijwe kubera yuko ubuzima nari mbayemo nkiri mutoya, ngomba kurera basaza banjye, kandi nta mibereho, nkagira amahirwe nkabonaho nca inshuro, numvaga rwose kuri njye w'ubuzima bwanjye bushubijwe nta kibazo. Ako kazi uri kubikorera he? Nagakoreraga ku Ruyenzi mu majyepfo. Ubwo rero akazi maje kugakora ntago Satani yabyishimiye, nibwo nakomeje kugira ubuzima bubi kandi nzi ko nshubijwe.
ubwo ninge nasigaraga mu rugo njyenyine baranyizera rwose mba umwana mu rugo bakansiga mu rugo ibintu byose ari abashyitsi bagomba kuzaho mu rugo njye nagombaga kubakira igihe kiza kugera biba ngombwa ko haza abantu baza ari babiri ari abasore baza nk'abashyitsi nyine mu rugo bari baradutoje ko umuntu nazajya aza mu rugo tuzajya tumwakira ntakave mu rugo nta kintu tumuhaye cyo kunywa cyangwa amafunguro mbese muri makeya kwakira abashyitsi ubwo rero abo bahungu baraje ntabwo nari mbazi gusa narabakinguriye nk'uko wakingura hariya turavugana bambwira ko baje gusura ahangaha ndavuga ati ni karibu nta kibazo nahangaha ni karibu nta kibazo barinjira turaganira ninge nari mpari njyenyine biba ngombwa ko bankorera ibitabaho cyagenze ute babikoze bate ubwo urumva bo twamaje kuganira nk'abantu twashyikiranye nk'abashyitsi baje mu rugo mbona nta kibazo rwose biba ngombwa ko batangira kunganiriza ibintu by'imibonano ndabwira ati rero njye ntabwo ibyo bintu nabishobora nta nubwo mbizi nta nubwo nabyigeze kandi koko kuva narakavuka nari ntarakabikora rwose abahungu rero ntago bigeze bakira uko mbabwiye ahubwo barambwiye bati umva ubuzima bwawe ni ahangaha uri burangirire uraduha ku neza cyangwa ntuduha ntabwo ati njye ntabwo igikosa narikora rwose ni ikizira kuri njyewe nuko ubwo numva birandenze nta telefone nari mfite ngo mbe nahamagara nibaza ukuntu ndi buze gusakuza kandi ndi mu nzu nabo turi kumwe mu nzu nabyo numva bimbereye ikibazo gikomeye umva mbura icyo nkora mbura n'icyo ndeka barambwira bati ushobora kwemera ibyo twakubwiye ukaduha ku neza niba ntabwo ujya kosa ntarikora ubu umwe nibwo yahise agira atya abamfashe gutya umunwa aba arampfutse undi nawe ahita aryamisha mu ntebe amaze kuryamisha mu ntebe abaranyambuye nawe nambaye ipantaro abayinkuyemo amaze kuyinkuramo akora ibyo akora barangije nta nubwo nigeze menya aho banyuze sinigeze menya abo ari bo bagiye gutyo ubwo nsigarana ako gahinda nsigarana ayo marira cyakora ngira ubutwari mbasha kubibwira abo nabanaga nabo nimugoroba batashye wari uri mu rugo wenyine icyo gihe biba nari ndi mu rugo njyenyine nta wundi muntu wari uhari ubwo batashye nabashe kugira ubutwari ndihangana ndabibabwira babwira uko byangendekeye ko baje ari abashyitsi nkabakira bikangendekera gusa barambaza ese wari usanzwe ubazi cyangwa wari usanzwe ugenderana nabo ndamubwira ati rwose murabizi uko mba ahangaha n'imico yanjye murayizi ntabwo nigeze ngira na kominikasiyo nabo baje bitwaje nk'abashyitsi ndabakira birangije bamfata gutyo bigenda gutyo ubwo barambwira bati tugomba gukurikirana amakuru y'ibyo bintu ariko ntago mbazi mbese nabo baranyaha bati ntago icyo kintu gishoboka ushobora kuba wabigizemo uburangare ugatiwe nta burangare nigeze mbigiramo yuko nta ruhare na rumwe nigeze mbigiramo rwose ubwo ngubwo mbaho ngaho ndatuza ukwezi kwa mbere kurashira baranyihorera kubera ko nabakoreraga akazi neza babona nta kibazo kwa kabiri kuragera mbona nta mihango mbonye naje kubona nta mihango mbonye ndavuga ni uko byagenda kose nshobora kuba narasamye nari mfite imyaka makumyabiri n'itatu niyo nari mfite ubwo ngubwo ndavuga ibintu byanga byakunda rero njye ngiye kwikurikirana njye kwa muganga ndebe ubwo byari ibanga ryawe kugeza aho ngaho aho ngaho byageze aho ngaho biba ibanga ryanjye kubera yuko numvaga
nindamuka nkomeje kubivuga hari giye biri bumbere bibi bakamenya ko natwise cyangwa se bakamfata nk'indangare wenda barafashe nk'uburangare naragize ubujiji ndavuga ati ngereka mbigira ibanga ryanjye kubera ko nishakira imibereho niba naranatwise basi nshaka ndebe buryo ki nabasha kubona amafaranga yazabasha kumfasha ubwo mbigira ibanga ndikurikirana ngenda njya kwa muganga ndipimisha nsanga ndatwite kwa muganga nabo baranserereza ntago byanyoroheye barambwira bati umva ntago tukushobora kukwakira utazanye umugabo waguteye inda ndabwira se umugabo wanteye inda ko nanjye ntamenye uwo ari we muragira ngo mbigenze ko nanjye nafashwe ku ngufu bati woya uri umuntu mukuru byanga byakunda uzi umuntu waguteye inda ntago turi bukorere utazanye n'umugabo wawe okay ubwa mbere ndataka uko abaganga bangana kunyakira rwose ndongera nsubirayo bwa kabiri nsubirayo bwa kabiri nsanga umuganga wari uhari n'ubundi ntago ari we wakoze harundi kiza amahirwe we rwose mubwira ibibazo byanjye ariko nawe yabanje kongera kumbwira ati urazana umugabo waguteye inda wagombye kuba wazanye umuntu umugabo uguteye inda mukipimishanya tukareba uko muhagaze ambwira rero mubwira uko byanjye ndetse ndabimutekereza anje arambwira ati oke nta kibazo reka ngukorere muganga arankorera rwose arampima asanga ndatwite ubwo naratashye ngeze ahangaha nibaza uburyo nzabana n'iyo nda ntazi umuntu wayinteye ndibaza amafaranga nkorera n'ubundi ntazabasha kumfasha nakoreraga ngaho icyo gihe nakoreraga 10,000 ndibaza se ubu ngubu koko 10,000 nzabikorera mvanemo umwenda ndera umwana ko ahangaho batazabasha gukomeza kunyakira ngo bakomeze kumpa akazi nzabigenzane umutima nama ukambwira ngo ubundi se wayikuyemo nimutima ukambwira kandi waragiye kwa muganga nuyikuramo bizakubera ibibazo nawe uzaba ubaye umwicanyi nigira inama ndavuga ati oke reka mbyihorere bizaba uko byakabaye ubwo nahise mfata icyemezo noneho ndiyakira ndimaje kugira amezi 4 mbona hano ntibikimeze neza bari babibonye bari batarakabibona ako ngiye mbona ntago bimeze neza n'akazi sindi kugakora neza avuga ati rero ibyiza reka nigendere hakiri kare ndabasezera ku neza nta kibazo mabwira ko akazi ntakibashije kugakora ubwo naragiye njya mu cyaro ujye utabivuze oya narabasezeye ntibababwire ko wasamye oya ntago nabibabwiye ngo ndagenda njya mu cyaro basaza banjye bari baragiye nta n'umwe wari ugihari abari njyewe wibana ubwo mba muri ubwo buzima mbana nabwo nkomeza kwikurikirana kwa muganga igihe kiragera biba ngombwa ko njya kubyara ndagenda njya kwa muganga kuri centre de sante mageze barambwira bati ugomba kujya kuri hôpital ntabwo hano wahabyarira numva birangora ariko ubwo mu bushobozi nari narabashije mu mafaranga nabashije gukorera ikintu cya mbere nabashije gukora nabanje gutanga mituweli kugira ngo bitazamvuna ubwo ndikurikirana njya kwa muganga ngeze kwa muganga kuri centre de sante biranga ngo tugiye kohereza kuri hôpital kuri hôpital babanyoherejeyo ngezeyo kubyara biranga biba ngombwa ko bambaga kuri hôpital yego ubwo bamaze kumbaga bambyaza umwana w'umuhungu amaze kumumbyaza umwana ntiyarira muganga arambwira ati umwana ntarize baragafata baragakubita narabibonaga ariko nyine nanegekaye kana kanga kurira birangije bambaza saa 5 z'ijoro saa 9 nibwo bambwiye bati umwana tugiye kumutwara yaratararira nese mugiye kumujyana ariko ubwo barambwiye ariko mbere nkimara kumubyara barambwiye mushyire kwibera umwana ntiyonka noneho barambwira bati rero tugiye kumutwara bati ariko nta kibazo umwana muramuri kumwe bari bambyaje saa 5
izo saa cyenda za mu gitondo nibwo bari bamujyanye nanjye banjyana aho ngomba kujya bankorera ibishoboka nk'abaganga umubyeyi birangije bigeze mu gitondo banzanira umwana tumushyira ku ibere biranga barambwira ati rero umwana yavukanye ikibazo mbwira ati ubu ngubu ugiye kujya umukamira amashereka ushake na bibero yo kujya umukamiramo ariho tumuhera umwana bahise bamushyira muri kuvese ubwo amashereka ndakama kubera ko nta muntu nari mfite wo kungemurira igikoma sinakibonaga nari ntunzwe n'abandi bazaga bagemuriye abandi mu bitaro akaba ari bavuga bati uyu muntu ntafite umurwaza ntafite umugemurira nimumusayidire mumufashe mumuhe ubwo nkabaho gutyo bantunga gutyo ngewe ikiguma kirakira umwana wapi aracyari muri kuveze amashereka nayo ndayabura bantegeka kumushyira ku mata amata rero nabyo ntago byemeye kuko nta bushobozi nari mfite bwo kuyagura ubwo aho nabyariye kuri hopitali rero ntago byarangiriye aho ngaho umwana byakomeje kwanga arambwira bati ubu tugiye kukohereza CHK ubwo banyohereje CHK mbanza kwanga kuhaza bageze barambwira bati oya urajyayo kugira ngo ukurikirane ubuzima bw'umwana avuga ati ntago nabyo nta bushobozi mfite ndabyibuka rwose icyo gihe muganga niwe witanze kubera ko nari maze kuhamara igihe kinini maze ibyumweru bibiri abaganga bari bamaze kumenya no kumenyera niwe wambwiye ati rero jyana umwana kwa muganga ntugera CHK ntago uzabura ikigufasha hari abantu batanga ibiryo bazajya baza ujye gufata ibiryo ariko uvuze umwana nize CHK ko ntahazi mwira bati weho imodoka irakujyana ikugezeyo nese ko nta bushobozi mfite bwo kugira ngo mbone imodoka ingezayo muganga arambwira ati ibyo byo ndabigukorera ndagukorera ubuvugizi gushakira imodoka iri bukujyane ariko ukurikirana ubuzima bw'umwana byamaye 300 arambwira ati igihe abo bantu bazana ibiryo batari bakugeraho ibi 300 uzabe uri kubikoresha ubwo mfata umwanzuro arantegera ndaza CHK rwose baranyakira abaganga baramvura bavura umwana ariko umwana bikomeza kwanga umwana ntigera afata ibere igihe kiragera ubwo icyo babashaga kumuha bakimuhaga muri sonde mu gihe kiragera rero biba ngombwa ko bansezerera bansezereye ubuzima buranga mbona sinzajya kumucana inshuro mbona afite ikibazo ko kwa muganga barabinsobanuye barambwira bati umwana yavukanye ubumuga nibaza ukuntu nzakurikirana umwana numva ni ikibazo kingoye nza gutekereza ko nari mfite nimero z'aba bantu ndabahamagara ngize amahirwe baranyitaba mbabwira ibibazo byose byambayeho n'uko byatangiye nabwira none rero ndabona nta biri kwanga nta bushobozi mfite none mwamfasha nkabasha kurera uyu mwana niko ntabasha kumujugunya kujya kosa ntarikora ko ninda nanze kuyikuramo aranyemerera koko bambera ababyeyi bati ngwino tugufasha mpageze koko bibabera ikibazo gikomeye arambwira bati tugiye kugufasha ariko ni igikoma tuzajya tukugenera tugatunga umwana ntago bizaba nka mbere ngo wongere ukorere amafaranga ndavuga ni nta kibazo igikoma cy'umwana nakibonye nta kintu bintwaye ngo uko umwana yagiye akura niko nabonaga nyine bitagenda abagize imyaka itanu abagize itandatu ariko mu myaka ine ubwo nari ndi hano nyine aba babyeyi bari baremeye kumfata bakamfasha bakampa igikoma cy'umwana baza kundangira ahantu nabasha kumujyana kumuvuza aho hantu rero naho ntabwo byanyoroheye byansabaga tike ubwa mbere ndiharahara tike ndayibona njyayo bambwira uburyo bamufasha
ni ku kigo kiri hariya ku Kamonyi gifasha abana nyine babakorera kine ubwo umwana nagiyeyo ndabibasobanurira barambwira batuzajyuza umwana tumukorere utahe bambwira ko bakora iminsi ibiri mu cyumweru rero naraje hano ndabibabwira barambwira bati ntabwo ubushobozi bwaboneka pe ntabwo tike yaboneka yazajya kujyana aho hose ndababwira noneho ntacyo nimumbabarire njyewe basi mumfashe nimba tike itazaboneka njye nzajya nigora muheke njyeyo n'amaguru bati ibyo nta kibazo mba byarangoye pe nabyukaga saa kumi nkitegura bose bambere ababyeyi uwo munsi barawunyemerera ati uzajya ugenda nanjye nabyukaga saa kumi nkitegura nkakora n'utuntu dukeya tworoje cyangwa nkabikora nijoro kugira ngo bize kunyohera no kugaruka bitaza kumvuna kubera ko babaga bagiye gushaka n'ubundi ibidutunga saa kumi nkabyuka nkafata inzira nkagenda umva ni ahantu harehare pe kugira ngo uve hano ugereyo iyo uteze uhategesha amafaranga 400 ubwo byansabaga 800 ubundi kugenda no kugaruka rero nahagendeshaga amaguru ndahagenda umwaka urashira uwa kabiri ubwo yari agize imyaka 7 numva ndananiwe kandi mbona nta kintu biri gutanga abakinnyi kimwe cyahindutse nabonye nta kintu kiri guhinduka numva ndananiwe nanjye sinkiri kubibasha n'akazi kariyongera babyara undi mwana biba ngombwa ko ntawongera gusubirayo ubwo mba muri ubwo buzima ngeze aho ndicara ndatuza ntavuga ati nta kundi nyine ubuzima ni ubu ngubu nibwo ngomba kubamo nibwo nta kindi kintu narenzaho gusa nkajya nicara nkagira agahinda nkavuga ati ariko se mana koko basi wampana uyu mwana akaba yabasha kumenya kwigaburira cyangwa se akaba yajya mu ishuri none iyo urumva igihe cyarageze abaye mukuru no kumuheka sinabibashaga aba ari ibintu bigoye kugira ngo umuheke umwunamane umukorane imirimo yo mu rugo umva ni ikibazo gikomeye aya mugasumana koko basi wama n'insimburangingo nkajya mushyiraho ku igare nkamusunika ngiye no guhaha niko kumusiga mu nzu ngiye guhaha nabyo ni ikibazo yarwaye kumujyana kwa muganga nabyo ni ikibazo no kumubonera mituwe none niba n'ubwa mbere njya kumubyara nari mfite dukeya nkiri umukobwa mbasha gutanga mituwe nabyo ntibyanyure yuko abangaba ubufasha banyemere baba barambwiye bati tuzajya tukumenyera igikoma tukumenyere pura yiwe nawe tukumenye nta bundi bufasha natwe dufite bwabasha kugufasha ndabimbana ibibazo ntabwo ari umushahara ukorera ntawo ni ukumenya n'umwana gusa nkibaza se pamperisi ni ikibazo umwana ntazi kuvuga ko ashaka kwituma ni ukwitumaho ni ukwinyaraho nta mituweli mufite mituweli ntayo avuga ni basi n'uwanka mituweli cyangwa akamutimburangingo ariko nkumva igikomeye ariko umwana yabona insimburangingo akabona mituweli yewe akaba yabasha no kwiga nk'uko hari abo njya mbona kuri televiziyo mbona bari ku ishuri bakabasha nkabona baba bariyunguye ubwenge nkumva nanjye uwanjye abashije kubona nk'ubwo bufasha yabasha ko hari icyo yakwigezaho hari abo njya mbona bateye imbere pe kandi ariko banavutse nk'aho ngaho ku Kamonyi najyaga nahabonaga abana bakamubuhamya bakambwira bati aba bari bari hanyuma y'uwawe nsagusanga uwanjye nanjye icyo akora koko yaba yarazize n'umukino rwose hanyuma ubungubu bagize imyaka ingahe ubungubu bafite imyaka 8 abantu badukurikiye rero njyewe ikintu nababwira ni uko babaye ari abantu bagira impuhwe bakagira urukundo bamfasha nk'umwana akaba yabona insimburangingo nk'ako kagare akabasha kukajya nkajya nkamucungamo ngiye nko ku muhanda cyangwa yarwaye nkajya kumuvuza kuko nk'ubu njya kumufatira n'imiti kwa muganga ako usinye ibasha kumujyanayo ariko mbonye nk'ako kagare ntajya mbasha kumucunga nkamujyana n'ako kazi ndi gukora mu rugo nkabasha kumucunga nawe ntagira agahinda ntaheranwaga n'agahinda
cyongeye kuri icyo atari nko kubarushya babaye bafite ubushobozi bwo kumfasha numva yajya ku ishuri nk'abandi yuko iyo mbonye abandi bari kujya kwiga Mbonye wanjye ari gukuruza ikibuno birambabaza numva nanjye yajya ku ishuri akiga wenda yazamenya ubwenge komera mama umva biba ari birebire hanyuma ufite telefone ku buryo umuntu akuba ubukeneye kukuganiriza cyangwa kukunganira yakubona telefone ndayifite urayitubwira ihangane ni 0 7 99 75 74 na Tigo ndayifite wenda nayo nayibabwira ni 0 7 5 5 3 4 nk'abantu bo hanze cyangwa se mu muryango uvukamo wabwiye ibyakubayeho bakabona urabyaye utazi na papa w'umwana bakwakira gute cyangwa bagenda umuryango wo bara umuryango wo bara ntirebanye none babonye mbyaye n'umwana umeze kuri we barambwira ngo nta mwana bigeze babyara umeze kuri nta nubwo nahahinguka uretse yuko nta naho mfite nyine ni data kandi yishakiye undi mugore ntaho nahurira nawe ni njye ku giti cyanjye gutyo njyenyine ntabwo yemera umwuzukuru hapi ntabwo yamwemera basaza bawe nabo ni uko rwose urumva basaza banjye bo barambwiye ngo ni njye nitwaye nabi nigize ikirara ngo nzamushyire kwa se kandi kwa se nyine si imazi ntare kubigenza gute se ni njye ku giti cyanjye nirwariza nyine n'umwana wanjye nta kundi narabyakiriye ese abo basore muri iyi karitsiye mwari mutuyemo bakundaga ibyo bintu byakundaga kuba ntabyo nari narigeze numva kubera ko njye nta nakundaga no gusohoka ntabwo nakundaga gusohoka rwose nasohokaga ari uko ngiye ku muhanda ngiye guhaha nkongera nkigarukira sinakubwira ngo hari n'abantu baho ngaho narinzi si nk'ubu wenda bibaye mugahura nko mu nzira wabamenya ntabwo nabamenya hashize igihe kinini cyane ntabwo nabamenya rwose ni ukwihangana nta kundi nyine akaje karemerwa nanjye narakiriye ariko imana niyo igena byose niyo ishobora byose niyo ingejeje ahangaha n'ubundi ku bwanjye nta kintu nari kwishoboza humura n'ibindi zabikora nta kibazo rwose inshuti za Afrimax TV nk'uko mwakurikiye ikiganiro twaganiraga na mama wa Fabrice nk'uko mwabibonye ni umwana witwa Manirakiza Fabrice w'imyaka 8 mwumvishe amateka y'ubuzima bwa mama we uko umwana yavutse ndetse n'ubuzima bwe uyu munsi uko buhagaze n'ibintu nyine bitoroshye umubyeyi yabivuga nta nubwo bimworohera agira ikiniga kikamufata akarira bitewe nyine n'ubwo buzima yabayemo ndetse n'uburyo yakomeje guhura n'ibizazane nyuma y'ibyamubayeho bitoroshye kumuba hafi rero byarushaho kumwubaka wabona uko amuganiriza akamuhumuriza akamukomeza wagira icyo amurusha akamuba hafi ubuzima bwo gukomeza kugenda neza reka tubashimire mwese mwana natwe umunsi ku wundi kandi mwakurikira ibyo tubageze kuri Afrimax TV mbwira abadukurikiye ku inshuro ya mbere gukora subscribe tugakomezanya muri kano kazi kenshi kandi gakomeye njye mwari kumwe n'ingabo Jules Jean Pasteur